Ayra Starr wo muri Mavin Records uri gukunda gusaza abagabo, cyane cyane igitsina gabo gifite abagore ndetse n'abatagifite. Rero uyu bitewe n'ukuntu ari gukoresha umubiri we, cyane cyane kuri stage, mu ma videos, imyambarire, kwerekana ubusa, gukubita ikibuno muri club, akaba ari kuruhura abagabo biganjemo Yakamwana, cyane cyane bikinisha. Uyu rero akaba ari kuvugwaho, akaba atari kuvugwaho rumwe n'abagabo ndetse n'abagore, bakavuga bati ari kwica umuco wa South Africa, ariko bikaba bikomeje kugorana cyane kuko hari abatari kubyishimira, cyane cyane abapfumu bo muri South Africa bari kuvuga bati ibi bintu ntago tubyemera byo kuza wikaraga, wambara ubusa uko ushatse, ugaragaza amatako, ugaragaza amabere, ntago ari byo, kuko hari ahantu noneho yakubise ikibuno mbona ikariso neza neza. Urumva nta kintu cyari gisigaye iyo bitarimo bimwe by'abakobwa b'i Kigali biharaje kutambara ikariso, ubwo urumva mba nabonye ku mupaka wa Gatuna. Urumva rero ni ukugerageza nawe agashyiraho ikintu cyo kwiyubaha, akamenya ko azabyara.